urashoboka ariko we niwumva mu mutima umbwira kutazansiga we Wacha kure kure hashoboka ariko we niwumva mu mutima buno buzima butarashira nakiza kunyibagiza aho waciye mu mutima wanjye nabuze numwe wagusimbura nijura kinshi ndakurota Jeff, gukora mani, gukora nani Siko ndi kuhundu fukumise mani kajuru Musa ni Kutari mwana Nino hii sara anongo bugi Dasuja wa ninzo ganda zero kama Jeffwe Vanyo kuhuzi matuwa tulimaru uzi mwona kugoye Vigeze kunda na hona ni mwuzi mwagawa Chesi mikunda ni ya njikari ya indu na utayowewe Nago vigeze kunda humu kuhuga mwuzi mwagawa ngo Ukundane bya indi by'ukuri ube utarije utamubonye ubutarije amutamu mutavuganye kwahandi nyine ushobora gukumbura umuntu ku buryo kuryama utari ukabyukuhaza ngiki akwiye umuntu mwana waje kunsetsa nti nta n'imbaraga afite mwana nago ubu nukuba kutararyama utari ukabyukuhaza kubera gukunda cyangwa singe gukunda nge no kumukunda yine nani korera udufaranga hano yena tukadusangira kantamo gutyo ehirije kujya romantic naga imyaka ndayigeza Linda kuse naze na uje nyumye use akaka ubu naje utarambiye ase ego nago naca kurugo nawe urabizi akora ni birenze nago uri umushitsi ese amakuru imitsi shanje tyanje ubujya nkubwira iki koko Ah, kurande nyine ndagusa nyine. Ntagahinda nyine ntakindi. Ushari utangiye kunera ubwo. Siko bora rwa nanarutse cyane washizemo. Nta mahoro. Sana kwesha ubuzima burangoye kose. Rimbwira ikibazo ufite ndabona. Ndabona utari hamwe pe. Nubwa mbere nakubona umeze gutya mu bitekerezo. Noneho nejo bundi jundi barambwiye ngo bagiye kuvoma injerekani kuyitura birakunanira numva ngize ubwoba ndahungabanye nibyo sara isa rero buriya kugira ngo nze hano mu cyaro hari intandaro yabyo byose reka wenda mbikubwire bajya bavuga ko iyo umuntu ageze umuntu abwira na ruhuka Nei, nigeze gukundana n'umuhungu. Turakundana mu byukuri naramukundaga numva. Numva nta n'umuntu wamumbuza. Numva ari ikintu cyadutandukanye. Umuhungu turakundana, nambere umwana mwiza arankunda. Hahandi numvaga ibintu byose nasengiye mu buzima Imana iri kuba ingarurira uko nayibisabye ariko nyine baravuga ngo
niri gupangana satana arapanga ibyo atari ibintu byanze kubanza nta mutima ufite mana nje ariko niba nabe tubafite nawe yinjya ry'indobo bihita bicamo direct tangira uko bigenze yarangiye kumbona gutya mana maze igihe kibazo gikomeye ku mutima wanjye ku buryo mana ntabwo nakubeshye urano kunananutse aha urabizi turakora kandi turahembwa nagarinzara mana Jeffrey, I'm going to show you how to get it. I'm going to show you how to get it. Bisanabyo nuko na nabigema neza ngabuce ku hano. Arije guteri. Oya, nanyi ni kubwira. Umukobwa turakundana. Kugira ni bihe byiza, iwacu baramumenya, iwanyu iwabo baramenya. Ewa ni ibintu bigera kure pe. Kugira ni imishinga myinshi. Tangira no gucamo tukinjiza tukabona n'amafaranga. Wowe nawe. Kumva nyine ngiye ubuzima bwari bukimeze neza ntaraza hano mu cyaro. Buriya uko mbona gutya Kigali mfite amateka meza. Eh wabaga za Kigali? Eh nabaga za Kigali. Ayayaya shani za nkondo zawe nyine numvise. Ahubwo se buriya iriya kamije gupakira amatafari ariko irano y'umucanga. Yani umucanga twikomereza muri yacu. Ku muhungu biza kuba ngombwa ko tubana. Ariko nyine twabanye nyine bisanzwe ntabukwe nake nyine rwa ya mashagaga y'urukundo njyewe ni Kigali ariko ndakubonye mbyumva ne ba ngombwa ko tubana tumaze kubana ngo nyine rundi twabanye twe tumaze igihe dukundana ariko mu by'ukuri nyine urabize abantu batabana ntabwo bakunda ntabwo twavuga nyine umuntu mutabana ntabwo twavuga ko mwamuziranye iyo mubaye nyine nibwo mugenda bumenyana kongo ubwo nyine mfa mu rugo ndaza sigambiye mu rugo ko ngiye nyine mu kazi kamunya kazi biba ngombwa nyine ko ntandukana nabo baranamerekeza ati genda ubwo mbabwira ko ngiye kwa n'umushuti wanjye tujye gufatanya avuga ati nta kibazo nyine mwese murangana muri urugero rumwe mugende namwe nyine mwishakira ubuzima bwanyu ndaza ngira iwabo uwo muhungu turabana gusa ni ijoro nagezeyo nageze nyine akiri kare ijoro iryo joro rya mbere hari ibintu nabonye nyine nanjye birantungura ariko ntabwo nabitinze kuko nyine yaransobanuriye ndamwumva nyine nk'umukunzi wanjye urumva ndagenda turabana twishimaho igihe gitoya nyine ikindi gihe uko iminsi igenda ishira niko ngenda mubona ahinduka kwa kundi nyine umuntu aguhindukira mu maso nawe ukabibona ko ari guhinduka akajya anzaniraho abakobwa nyine atangira gukora ibintu by'ubunyamanswa nanjye na nawe kubona rwa ruhande rwe ntarinze mu buzima bwanjye akageza n'abakobwa bamwe akambwira ngo nyababyara be kandi mbibona ko atari babyara be bakansuzugura angira umukozi nkajya mesa amashuka barayemo mbese ndagenda nyine mbona ibintu wa mucyo sinari ndi kubona ngenda mbona uri kugenda ubu mwijima kugeza none y'igihe naye nsigaye nasise nkavuga se mana ntabwo uri kunyumva ahubwo uko dushobora gusenga nkabona noneho uko dushobora niko ndi kubona umwijima noneho wundi wa nyawe biza kugira ngaho azana n'undi muhungu w'inshuti nyine bibi bintu nyine bibi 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 urumva ubwo nyine cya bindi by'amaraha y'abasore b'i Kigali maze kubona amafaranga ntangira ntangira kumva ntakimushaka ntangira kumva naramuhaze mbese nyine ntangira kwigira mu bandi bakobwa watangiye kumuca inyuma kumva ntangira kumuca inyuma ntangira kujya mu gikundi cy'abasore twari dufite amafaranga angana amayoga ibimogi kumva nawe umuntu wanyweye ibimogi ataha nawe atikontorora nagera mu rugo nkamutuka twari dusigaye tubana mana reka reka kandi ubwo wari warabigize umugore ahubwo byaranarangiye urebye haburaga gato kazi urumva nataha nkamutuka nkamubwira nabi urumva mbese nyine mubera umutwaro
sasa ubwo akaba hari inshoreke nari mfite yes niba yari yaranduze sendeje nayigukunda dukundana ahubwo twaranabyaranye uri ko mbara gusa mfite umwana mana reka reka ubu ufite akazaba ariko ntabwo nzahaba urumva nawe yajyanye n'uwo mukobwa uwo mwana wabyaye urumva uwo mukobwa nawe yaramemukiye histori ndende nzayikubwira neza hanyuma uwo mukobwa aza kunshukashuka ntangira kuzajya mutahana uwo twakundanaga nkamujugunya nkamushyira hanze mu cyumba n'iki umukobwa sinkamenye ko ari kundoga mana arimo aranshukashuka uwo nguwo mwabyaranye uwo twabyaranye naje gushiduka inzu nanjye nari mfite ubwo nari nararuhije i Kigali yarayigurishije ntabizi kandi naramusinyiye uwo mwabyaranye twumva ibyo bintu ndangije ntabwo byarangiriye aho fatanya nawe gusohora uwo mukobwa twakundanaga mu nzu ndamwirukana kugeza n'igihe naho hantu twabaga ibaze nyine umuntu muri kubana mu nzu akagenda akagurisha akagurisha inzu muri kubana mu nzu ntanabikubwire wowe kwa kundi ujyuka mu gitondo nk'uko nk'uko usanze meze bakahita aza bati kwa muri ino nzu barayiguze uri kwibaza nta hantu ufite aho kujya nta kintu ufite cyo gukora nahise numva isi mbanya akadomo ntekereza ukuntu ndavuga ndasubira iwacu n'ukuntu meze gutya biragenda gute se nyine narahemukiwe umuhungu arambabaza abantu baraza nyine ati sohoka mu nzu yawe sohoka niba uvuga ngo sohoka wowe mu nzu wari uzi ko ari iyayo uti sohoka nta hantu mfite aho kujya ntari busubire iwacu nta kintu ufite cyo kubwira iwacu noneho bro nanjye naje gushuduka abaguze inzu baje baransohoramo baranyirukana urumva nta n'ijana nari nsigaranye hari nari mfite nari nanyweye ko numvaga ko nta kibazo cy'ubuzima mfite nakodesheje buriya Kicukiro mani nk'amezi nk'atatu udufaranga nari nsigaranye se ko wazaga inaha wadukanzira urumva yari amavamuhira naje buriya nza muri aka gasantere nari mfite ibihumbi 80 ndabyibuka ibihumbi 80 hano nose reba nk'iriya nzu mbamo n'ibihumbi 600 ku kwezi ariko ibihumbi 80 urumva niyo mpamvu wabonye nari meze neza kodesha za miliyoni niyogoshesha buri kwezi ibyo tubivemo mpande sasa urumva nabaye Kicukiro amezi nk'abiri numva mbese nyine hari nko kunyinisha ngira ngo nitekerezeho neza ko kuza kwisanga hano kugiye muri aka kazi gusa buriya ni ukubona naje gusa naho ninshi hano ariko abantu twabanye za Kigali n'ukuntu banzi bambonye bakumirwa ikibazo rero ubu ngubu mfite mani ntisinzi ikintu cyambaye ubu nibwo nangiye kumutekereza nibwo nirirwa mukumbura mirwa cyama ariwe ndota mani ibaze kuba mbona ibitotsi nka saa kumi za mu gitondo ubizi ko saa kumi n'ebyiri tuba twagezemo hano mu kabande wawe cyane niyo mpamvu ndi kubona ufite ubunebwe ubuzima burangoye kandi nawe urumva ubuzima bwaje kumugora ajya ahantu mu cyaro aho ngaho cyakabayiza ariko ngewe karitsiye atuyemo narayimenye ndayizi reka reka inzu ntabwo nyizi pe gusa nasaba ushyize mu gaciro umuntu nk'uwo namutunguka imbere mana naramuhemukiye gutyo mbese basi ukuntu uri kumubwira uwo musore urumva ukimukunda mu by'ukuri rero igihe kiragera nyine nkamukumbura no kurya bikananira ariko nanone iyo nibutse uruhande rwe rubi nabonye umwijima yatumye mbamo mpita numva nanze ubuzima gusa nyine aho yaciye bajya bavuga ko nta rwango ruhaca rero niba ari uko bimeze ndumva wagakwiye kubanza wafata umwanya ukazajya nko kumushaka ese haba urahazi nk'uko nabikubwiye mperuka nyine mva muri iyo nzu ntabwo nzi ngo ese byagenze gute urumva nyine nta nubwo ntiyari akimbwira ngo ngihanga nyine nta kintu kimwe nzi mperukana nawe nyine mva muri iyo nzu naragiye ntabwo ubu sinzi ngo aba hehe ntabyo nzi pe ngewe ndumva wazafata umwanya basket yo kumushaka gukoregana nawe nk'uko ubivuze ko we yaciye nyine wasanga rega n'abahari batorohewe
keke irakanye umucanga nina n'indiriya y'umucanga n'igende yacu yaje amatafari ubu twedukora sibyo we tuvuge tunakora ramukira taza kanigaragamye dore dore we zana amatafari ntabiri yo kugira kivuga nibyo mwigare sha naho subonye manye kongari imisi yego ngiye byo gukunda na sishasi nari nazi yuko bibaho tu iyo story nteye irantunguye urumva ariko nyine wumve ngo umugwibi niba yarakwemeraga ntago wacika intege urumva njyewe njya mbibona nyine tu nk'uyo nababaje akana k'abandi kandi kankunda nanjye mbibona kari siriye ugasanga nyine karagiye kababaye naragakatiye nk'ejo twahura manyu nkabona amaye serivisi mu bintu bikantungura rero niba yaragukunze unambwiye ko karitsiye zizi nta n'impamvu yo kwima kwima hari tu wahagerayo ukareba karitsiye ndayizi ariko usize ikibazo nizi nk'uko wakumva urabona mukabayiza nizi nk'uko wabona mukabayiza hose ariko ntago ari ukuvuga ngo inzu ndayizi gusa umuntu yagezeyo yanabaririza ariko ikibazo amafite urabona ayo mukiye kuri ubwo namutunguka imbere mana agashaka no kundeba mu maso ko ariko koje ariko seza ba umuntu ibyo bintu byose umbwiye mwakuranye mwaranabanye azi uburyo ubabara uzi ukuntu ababara urumva njye ndimo kumva mana yanakubabarira tu sha musaza ntago ntakubeshya nta cyizere pe ariko we nawe niba yaragukundaga seba wowe uzagende reka nkubwire mana yarankundaga ku rwego namubazaga ubu nibwo mbibona ko namubabazaga namubabazaga akihangana no kubera ko yanasenga agasubiza ise mana abakobwa basenga ukuntu hari abantu bagira umutima yarayisengeraga umwana w'abandi amubabaza nyine akajya kwisengera akabitura imana none ikintu kibabaje vuba no gusenga nkabimuziza mana none sebi nakarera aba muntu ukazi ko sharayi ntako nzi pe gusanga ngira ubwoba yuko ngo bashobora no kuba yarapfuye simbimenye ntabwo wakumva igikomere mbara nacyo buri munsi ihangane ntacyo yabaye ihangane pe sibyo ntukabitekereza ibyo bintu bibi gutyo ntukajya ubitekereza sibyo nakore ihangane kandi bikomeza kuri mahangura abanyakigali baracyana kuri modore byenda kugwa tega amasahani tega amasahani imbaraga mwana we reka nkubwire cyangwa se niba ufite ubwoba bwo kuba wajyayo ahantu aba ikaritsiye tuzajyaneyo rwose ngiye mbigufashemo urabizi yuko njye nta kintu nakanga kugukorera twaba dukorana mwaka akazi ngo tujye dusangira akazajye gusa ushobora nk'iyo ngiyo nayo ndayibashije kubivuga rero uko utambeshye ni iki kizima uvuga nakishingiraho cyatuma ntekereza ko yanyumva saba abamotari ubundi bo ntabwo bazi ko uyu munsi ari umuganda nyamara basi nk'ubu iyo ubu gafite wakakanyeretse nkazagenda mbaririza iyo za kigali wenda nkareba ko nagufashe esharaye n'ubungubu nta kuba utagize pe ariko zaba Itese imyaka myinshi meze neza ndawe gahise nishimiye kukubona iregaraye ni uyu nguyu nakubwiraga seri wasaze ninde uri kumbwira ko nta muntu kubona hano si umuganda twebwe ubu ngubu turi kuwukurikiza niko mana ndeza natwe barumbwira ubwo ariko niki nashingira wangenda ariko ngo ntekereze ko yazanyumva bwo nkanjye tu wowe niba yaragukunze mwaranabanaga wajya kumureba urumva ko aho yaciye ntabwo yacu urwango yakongera ndetse kandi mwana ariko rero nawe ibinyarwanda bye birashaka inde se waciye siwe kandi ndavuga iminsi myiza yashyira kuko mwana mu bibi cyane ntabwo bajya gutagukatira biri aho ngaho gutyo rero mwana nabanye mwana azi uburyo wamubereye umwana mwiza n'iyo minsi mwabanye mwiza wanamubwira yuko mwana icyaha kibana kuroza mwana yanjye afite yanjye urakomerewe pe cyakora imana ikurengera naho ngereka njye guhaha ndabona amasaha ari kumfata afite yanjye urakoze cyane wenda ku mugoroba ndaza kugaruka kurakiye turi kumwe saha nanjye kanjye kuvoma umutima wanjye
nabuze numwe wagusimbura. Musa ntabwo nakubeshya ngiye ndabitekereza nkumva no kuhuza nawe amaso ntabwo nabishobora kabisa ngiye mba numva no kubeshya nambonye ubanza ahita amururiza polisi bakanga uya nta kintu bagutwara mani reka ngiye nkubwira urumva ese utambeshye buriya nawe arankumbuye mani turagukunda reka nze nkubwire wowe tuzajyanayo sibyo niba wumva ufite ubwoba cyangwa se niba wumva no kujyanayo wumva utajyayo basi ngiye reka dushaka amakuru urumva meza afatiwe narebe niba yaba yaranashatse tubiye tuzabyitwaramo neza ariko icyiza nuko wajya kumureba mana none se njyewe utambeshya ubu uko byahenda kose buriya aracyamfitemo n'agatima n'ibintu namukoreye ukurikije uko ubyumva ariko nawe ishyire mu mwanya wowe wese ubaye ari wowe waba utamufitiye agatima abigukorera cyakoze nanone niba rero nawe yaragukundaga nawe ukaba waramukunze nta n'impamvu yo kuba atakubabarira nono sasa rero reka nkwereke ikintu mfasha kuko ngewe nakubeshya imana inzara igihe no kunyica kubera kubura amahoro sasa reka ngewe ngire vava ukiriho nk'amatafari angahe unsigarireho ngende nibura ndebe ko nahindura nambare neza nsimbuke njye mu kabayiza ibyo byose kugenda no kugaruka ni nka 2500 umuntu afasha akamoto nibura ngende menye n'aho hantu niyo nasanga nkamenya n'ahantu atuye gusa nazafata n'undi munsi nagiwe nitonda njyewe nkwemereye ko nta saha ndi burenze ndahita ngaruka nonde gusanga mu kazi gukomeza tugiye nurangiza amahirwe nkamubona mani jeff kuko imana kubeshya nibura natuza nero nakubasha kagaruka mani kuko nta nubwo nzi neza ko kuko yaba atuye mu kabayiza oya mani njyewe gerayo tukigurire wasanga ari hatuye niho ayo makuru nyine hari umuntu wamurabutsweho urumva we tugende murebe nacyo nanjye reka mbe nkora nihaza wa mukire w'imodoka wowe umumbwirire yuko uje nje gatoya ariko reka mbanze gushyiraho nk'amatafari nkangahe oya nawe wikivuna mari reka nze mbigukorere nta kibazo se ntari kubise nta kujya Paul kagwa usaza wowe urebe nyine ndahishije kwa kundi hano nkakunda yewe reka nsimbuke nawe ndebe ko nagira sam Wajya kure, kure hashoboka, ariko we ntiwumva mu mutima, buno buzima utarashira nakiza kunyibagiza aho waciye mu mutima wanjye nabuze numwe wagusimbura nk'ijura kenshi ndakurota nkicara nkibuka bya bihe turi kumwe unsezeranya umbwira ko utazansiga aho yaciye ntiyacurwa ngo aho yaciye ntiyacurwa sinzakwibagirwa uwo kizaba walinda wajya kure kure hashoboka ariko we ntiwumva mu mutima buno buzima utarashira nakiza kunyibagiza aho waciye mu mutima wanjye nabuze numwe wagusimbura nk'ijura kenshi ndakurota nkicara nkibuka bya bihe turi kumwe
unsezeranya umbwira ko utazansiga weya Linda.